Muraho mwese, njyewe ndabashuhuje cyane mwebwe. Ndizera mumeze neza kimwe nanjye, ndashima Imana. Uyu munsi ngiye gusubiramo ibintu twize mu minsi yashize, harimo amagambo ajyanye no muri church, harimo pasiteri, ariko hari irindi jambo mu marenga rijya kumera kimwe, meya, meya w'akarere, pasiteri w'itorero, pasiteri wo mu itorero, hano ukamanura gutya hano, fasha hano, meya w'akarere. Kabiri, harimo umukuru w'itorero, umukuru w'itorero, umukuru w'itorero, umudiyakoni, umudiyakoni. Gutya byonyine mu marenga byonyine, gutya ngo amaturo cyangwa gutura, amaturo. Ariko ukongeraho aka uvuze person, umudiyakoni. Umubwiriza, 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 umubwiriza. Mvuze byonyine mu marenga gutya, navuze kubwiriza, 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 navuga ngo umubwiriza, umubwiriza. Umuhanzi, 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 umuhanzi. Guhanga, guhanga, guhanga ni kimwe no kurema. Mwibuke njye nabigishije ijambo kurema, Imana byaremye gutya kure. Ntihari n'irindi jambo rivuga guhanga, guhanga indirimbo, guhanga utundi tuntu dusha, guhanga. Icyiciro, mwibuke ijambo gurupe cyangwa amatsinda mu marenga ni kimwe, amatsinda, gurupe, ibyiciro. Ariko timu, timu biratandukanye, timu uvuga ngo timu, timu cyangwa ngo igihembwe, igihembwe na timu ni kimwe, timu, timu, timu n'igihembwe mu marenga ni kimwe, bitandukana ahantu watangiriye communication, ikiganiro. Icyiciro cy'ubutabazi, cyangwa icyiciro cy'ubutabazi, icyiciro cy'ubutabazi, abantu bagenda gusura bagafasha, gusura bagafasha. Icyiciro cya jiya, icyiciro cya jiya, icyiciro cya jiya. Hari icyiciro cya mifemu, icyiciro cya mifemu, icyiciro cya mifemu, mifemu. Mifemu, icyiciro cya mifemu. Itorero ry'Abadivantisite b'umunsi wa karindwi, itorero ry'Abadivantisite ry'Abadiventi b'umunsi wa karindwi. Bakatolika, Bakatolika, Abakatolika. Wibuke iri ni ijambo. Mu marenga bakora bakoresheje idini, idini. Abayisilamu, mwibuke hari irindi renga riri gusana abayisilamu, marenga y'abayisilamu. Nyamirambo, ahantu hitwa Nyamirambo, ariko mu marenga ahantu h'abayisilamu cyane, abayisilamu. Kuririmba, kuririmba, ariko korali ni kimwe kuvuga ngo korali mu marenga tu, korali, korali. Gupfukama mu marenga atatu, gupfukama, gupfukama. Abashyitsi mu marenga byonyine bisobanura gusura, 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 kongeraho aka, abashyitsi, abatumirwa, gutya ni ugutumira abantu batumiwe, abantu batumiwe mu marenga bavuga ngo abatumiwe. Abatumirwa. Kubatizwa, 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 kubatizwa mu marenga, kubatizwa mu mazi menshi, kubatizwa. Ntabwo mu marenga bakora kubatizwa, kubatizwa. Kwihana, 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 kwihana. Igihe wakoze ibyaha wowe urihana, urapfukama ukihana, ukihana. Kubabarira, kubabarirwa, kubabarira no kubabarirwa ni kimwe. Kubabarira, urugero kubabarirwa, urugero njyewe narababarirwa imbere y'Imana, njyewe narababariwe imbere y'Imana. Kwihererana n'Imana, ushaka gusenga hafi uri kumwe n'Imana, bavuga ngo kwihererana n'Imana, kwegera, kwihererana n'Imana, kwihererana n'Imana. Gupfa, bavuga ngo gupfa, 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 gupfa. Kubambwa, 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 ibiganza, kubambwa cyane, kubambwa. Naho guhambwa, guhambwa, wibuke bitandukanye no gupfa, gupfa, guhambwa. Urugero Yesu yarabambwe arahambwa. Kuzuka ku munsi wa gatatu, kuzuka, kuzuka ku munsi Wa gatatu, urugero, Yesu yarabambwe, arahambwa, umunsi wa gatatu arazuka. Mwabyumvise? Njyewe ndizera mwebwe mwakurikiye videwo yanjye mu rurimi rw'amarenga, namwe basubiremo mwumve. Bwamu thank you gukurikira, ndabashimira cyane, Imana ibahe umugisha.